Nawe irebere ibibera imihanda, ese ujya ubikurikirana? Ehe, nanjye mba nagiye nkabarebera uturyoshye rwose, nkaza nkabereka. Nawe kurikirana utu tuntu ngiye kugushyirira, nudaseka, umva ndabamenye yuko utazi guseka. DJ uri gucuranga nabi, shiramwo ingoma. Yewe Mana, mu bihe bibi by'umubabaro, nimumpa amashi, nimumpa. Umusore wamujyanye yari yambaye iki? Yari yambaye isaha ku kuboko, yari yambaye. Hari ababyeyi twajyaga gusura kera, barangiza bakabwira abana babo b'abakobwa. Kavuga ngo iki? Ngo: "Keza we, ngwino usuhuze abashyitsi." Sasa ikintu abasore kiturya ni iki? Ariko muri iyi minsi twakuze turahagera. Umubyeyi nta soni na nkeya ati iki? Ukajya kumva umubyeyi arakubwiye ngo: "Ubu se ko Christian yagiye gukina umupira, uraganira nani?" Nawe ubwo nta soni rero ukicara. Ganira na Christian se niwe uba wanzanye? Ako kantu kumva ute se? Ako kantu karanankorogoshora njyewe. Abandi nabo ngati iyumvire ibindi. Abandi nabo bakati Haro. bashaka abakunzi gutya. Starboy tuvugana? Eh, ni njyewe. Ndashaka ngo undangire umukunzi ga. Rero numbaye Kiss FM. Witwa nde se mama? Nitwa Alice, ndi mu majaruguru. Nimero yanjye wayikuye he? Mengwa ni kuri TikTok. Ushaka umukunzi umeze ute se mama? Nshaka umukunzi w'umunyakigali warangije kwiga kaminuza, ufite amafaranga n'imodoka. Wowe ukora iki? Nkoraga akazi ko mu rugo. None ushaka umukunzi warangije kwiga kaminuza w'umunyakigali ufite n'imodoka n'amafaranga? Yego. None se wakurangira nawe ukora wenda afite nk'akandi kazi runaka? Hoya ga, hoya. Ndashaka umukunzi w'umunyakigali warangije kwiga kaminuza, ufite amafaranga n'imodoka. Ese ubwo bwaba ari urukundo waba umukunze, cyangwa bwaba ari ushaka kuba amafaranga nyine n'inuze n'imodoka gusa? Niyo yaba atari Hoya urukundo. ga, hoya. Urukundo ese urashobora gukundana n'umuntu mukoraga akazi kamwe, yazokumarira iki? Aha. Sawa, ntacyo mana, ndaza kugerageza, ariko nyine ubwo nawe urumvikana ko urumva ko ntabwo ari urukundo umukunzi. None se nk'ubonye uwo mukundanye se we muri mu kazi kose? Urukundo ni urukundo. Sawa, ntacyo ndagerageza, uze ndayisevinga nimero yawe. Urakoze. Tugumye twirebera iby'iyi mihanda. Aha numiwe, yego mana. Ahubwo musaza, ndagira ngo umbwire ubundi wabigenje ute nk'umuntu nkawe kugira ngo wegukane icyana nka Young Grace? Uko waba umeze kose nagusariye, ewana ni paka. Umva yewe, kwikina. Ariko se Young Grace, mbabarira umbwire kandi umbwize ukuri, niki koko cyaba cyaratumye ukunda uyu musore witwa Niyo Bosco? Umukire afite na hoteli. Ubu turakomeje ibiri kubera mu mihanda. Undi wagize ngo veri ntabwo ubusa iki ubaye. Nonese chéri? Yego chéri we, ntushaka ntunanyite chéri, yengamuka. Iki se? None nje nkuzanye mw'iyi nzu ngo ube umutako? Nonese njye nari nzi ko ari ibi bintu binzanye. Iyi kuri ugusaba 20,000 se wari uri kubinsaba? Ndi boss wawe, ndaguhembye, hari akazi wankoreye. Ngurira essence. Essence nayiguze, nuko nje. Ariko rubanda muzi kwihandagaza guruguru mu inzira yose. Nagira ati ahubwo kabaye. Ugize. Nkwibariza kandi. We wajya ngo usigaye urute. Se kuri kumbangamira, reka nigende. No. Kajyuri nawe ngo ati yanze kujya kwiga kubera ibyuki. Ninde waguha uburenganzira bwo kunkoraho? Nyine wowe uri mwiza cyangwa uri mwiza uri. Yego, urakoze. Ngaho ujya ku ishuri, jya ku ishuri. Ese waretse basi mbabarira. Jya ku ishuri. Basi nyereka amabuno ngende, ndahita nigendera ku ishuri. Ntabyo nkweretse, ugenda ku ishuri. Mbabarira, ni ukuri kw'Imana ndahita ngenda, basi ndanagusabye. Ndeba kutuburyo baba we. Ubundi wasaze, subira iyo uvuye cyangwa. Oya, basi reka nkwereke, hindukira nyine. Ngaho tuzi ndabona wabaye bamba wani. Ahangaha ku muhanda, ego ndumva. Kera kabaye ari mu itumba, imvura ibiraguye, imivu iratemba, ikiyaga kiruzura maze arenga inkombe. Nta bwenge nibaza ibyabaye, bagiye kumva amazi menshi amusanze ku buriri. Nta mikino, sinjye wahera, sinjye wahera, sinjye wahera, sinjye wahera, ihera nta bwenge, sinjye wahera, amazi aramujyanye, sinjye wahera, azize kutumvira, sinjye wahera. Ay, yego mana. Naho turakomeje ibyo mu muhanda. Jesus is Lord. Think say they white. Think say they white. You are bad guy. No. Kabaye. Ibibera imihanda ni akumiro pe pe. Iki ni icyumweru cyo gusenzereza abantu bari kwifotoreza kuri chéri wawe. This is the week to put to sleep the people taking picture of your boyfriend or girlfriend. Inkwavu na burushete bamaze iminsi barya, barekera izo. The rabbits and the meat they have been eating, it is Amafoto enough. bifotoje ndayaforomase. The picture they have taken, I formatted. Ndabasinziriza. Aha ibi bintu ni danger, ubwo twikomereje imihanda. Ibibera imihanda ni akumiro gusa, nanjye n'ubu. Bimeze bite se? Ariko se nyacyo ugira ubwenge cyangwa ntabwo ugira? Wera avuga ko nagira ubwenge, washanuka. Ishyano ni wowe ushyira nk'akabindi gateretse ku mbabura, ugatungurwa no gutwara imodoka y'abandi wagatiye. Gatiti bute mituweli mu itanura, gatitiba nagutiza gatuturika nk'umutahira wataye mituweli mu ishyamba, washanuka. Ishyano na bene wanyu runana bananiwe gucyacyaruka. Ibumba wabumbye imbabura mu mashyi. Gase gusizi gasanze sezibera gusimbukane kanamugera gukubita umwuko wo mu matwi, ubundi urambaza iki? Ngo ndakubaza icyo modoka wicayemo hari n'icyatanu wayitanzeho. Cyatanu cy'ikisasi yapa. Naho mwapa ucyugana nase kuvuga ko imodoka ari iya siko bivuga ko wayitwara nta byangombwa ufite. Ibyangombwa bihese birenze kuba nyizi? Ndavuga provisoire na permis. Aha ni akumiro twikomereje. Sa witonde. Nje nitonde. Nje nitonde. Ako pamenye utananze. Gumana. Gumana intebe zawe. Niba hariyo ugiye kugwa, hambara ugende. Ndahambaye. Ndakubwiye ngo ndahambaye. Ndakubishije. Ndakubishije ngo uvuye mu mazi. Ikirago cyanjye si ko aricyo bazampamba mu kijanye. Nushaka bazaguhambe mu butaka. Hafe. Ariko nsa ushaka iki? Pa wande kuri ikirago. Rakuze ikirago cyane. None ndaje ndarara. Cyangwa uzi ngo nawe ngiye kubaka ubuzima bwanjye. None urabwubakisha ibyo kwagera kwari. Ndakurisha ikirago. None tukukubona ngiye urukwana ntaje ndarara. Ndavuze ngo Nakubwiye ngo hagarara. Hagarara aho ngaho. Bafate sa. Yego we, bafate bakarindagira. Irimbirisha. Rusiya. Ikemo kimwe cyo kwabwera bwe. Papa we. Kugize. Nkwibariza kandi. Niwe Haruna? Eh, ni njye Haruna. Haru, assalamu alaikum. Nari kuba umusilamu habura gato. Ese ubundi Haru? Usarira he? Njyewe ubundi nteranira muri ADEPR Kivugise. Njye nsarira hara ku musigiti wo kwa Kadafi hariya mu Biryogo Kacyiru. Ngaho mbwira iswari imwe wabuze. Bismillahi rahmani rahim. Muhammad Salah Ashraf Hakimi Riyad Mahrez Sadio Mane Abubakar Muhammad Kudus Abdullah Muzamilu Hamza. Amin. Subhanahu wa ta'ala. Iyo sura imuhiye Qur'an. Iri muri sura Ali Qaida cyangwa se hari na sura Ali Shabab. Toka. Mwabagabo. Ngo ntabwo muri abatekamo. Ariko se turabateka mitwe gute? Abandi nabo ati twakomeje. Ibiri kubera imihanda ni akumiro gusa. Sara! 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 Kugize. Nkwibariza kandi. Mana yanjye tukazongera guhura. Ahubwo mana yanjye tukazongera guhura wowe. Ayi nzaguhinahina. Nzaguha nyoko. Ayi uzama mama. Wenyine na bene wanyu. Aisha Aisha Aisha. Garuka. Umwana w'umukobwa umumotari yambaye isha. Wabyende hano ariko wowe. Wabyende hano. Okay, mureka tujye kuri moto tugende man sister. Ntabwo nakubyaye. Wabyende hano nyine. Tuzareba. Sinakubyaye ariko wabyawe na nyoko kandi nyoko ni umubyeyi tuzi usenga. Musa ute? Usenga. Asengera kwa sose. Jesus. Nyamara nsabe nushaka usubira iwanyu polisi zitaragufata. Kafatwe miri. Uko gisa. Wacahaba. Ntundakaze. Ko kimeze nk'akantu k'agatambaro. Ariko hari barakuroze. Ejagureho. Nkoranaga nawe. Wapi? Jewe nawe turi final n'abavyeyi nzuba inkwano nshaka kuguma by your side, baby lala Shelly Shelly twende lala tulata chami tulalala Shelly Shelly twende lala tulata chami Elite one. E-O-O-I-A reka tubyinana kadensi yawe E-O-O-I-A. Kubyinana nawe. Reka tubyinana akadensi yawe. None nogumana nawe. Mukora subscribe dukomezanye. Ibi by'imihanda mwabigezwaga no Mayeri Comedy.